Ese abanyarwanda bitwaye bate muri rusange muri iki gihe cy'iminsi 10 ibingibi ngira ngo kubisubizwa neza cyangwa kubyumva neza byagusaba kuba ufite inzego za polisi ni muri ubwo buryo turi kumwe n'umuvugizi w'uru rwego CP John Bosco Kabera twahikaze umuvugizi wa polisi ngireho neza hanyuma tumaze kubona hirya no hino uko byari bimeze yaba mu bijyanye no guhabwa ibiribwa ariko mbere yaho gatoya twari kumwe na mugenzi wacu witwa Fiso Felix Abineza we yarebaga uko abaturage bakomeje kwitwara cyane cyane muri twa tugari twagaragaye imibare myinshi y'abafite covid amatsiko dufite mbere wenda yo kumva ingamba zihari n'icyo musaba abanyarwanda muri iminsi 5 ikurikiyeho yindi yaguma mu rugo ese 10 yo mwavuga ko imyitwara yabo yari imeze ite murakoze Mese cumi turi busoza uyu munsi twavuga yuko Abanyarwanda benshi bitwaye neza irebye abantu barinze ku mabwiriza muri gahunda yagwa mu rugo ndetse naguma mu karere nubwo uko iki cyerezo giteye nk'uko abantu bagenda babivuga inzego z'ubuzima umuntu umwe ashobora kwanduza benshi iyo myumvire rero inyuranye igaragaza abantu batumva neza uko birinda kino cyerezo no kugendera ku mabwiriza iteye impungenge turatanga ingero muri abantu bari muri gahunda guma mu rugo umujyi wa Kigali n'uturere umunani hafashwe abantu bagera mu 14,000 yuko zijanisha ubwo byibuze ni nk'umuturere 11 usanga ari nk'abantu mu karere byibuze kamwe abantu 1,400 baragiye bafatwa byumvikane rero yuko mu byukuri ntabwo ari byo ntabwo ari byo mu by'ukuri kubera yuko tuzi ko n'umuntu umwe ashobora kwanduza benshi mu turere turi muri gahunda yaguma mu karere nanone 19 hafi 40,000 byarenze kuri amabwiriza twagira ngo tuvuge ko Musanze yari ku isonga abatuye Musanze babyumve kubera ko gahunda barimo irabasaba ko bagomba kwitwara neza aha rero twagira ngo tuvuge iki turavuga ko mu gihe inzego z'ubuzima zivuga yuko kwirinda biruta kwivuza Polisi nayo iragira ngo yibutse abanyarwanda yuko kubahiriza amabwiriza kuyagenderaho biruta kuyica cyangwa se kuyarengaho babyumve kubera ko byo bifite ingaruka ebyiri ushobora kwandura cyangwa se ushobora no guhanwa ibyo bintu rero byose ntekereza ko mu gihe hari ingamba zo kugira ngo byirinde ukwiye kubishyira mu gaciro ushyira mu gaciro ukirinda cyangwa se ugakurikiza amabwiriza uko yakabaye ikindi kigaragara Nuko mu byukuri iyo gahunda nk'iyi itangiye abantu benshi basaba impushya zo kugira ngo bave mu rugo cyangwa se bava mu turere aho bari kubera ko byagiye bigaragara ko yari gahunda yaguma mu rugo urugo ruba rutoya nyine yaba ari guma mu karere akarere kaba gatoya nyine bumva ko biba bikomeye turagira ngo tuvuge yuko muri iyi minsi 10 ishize twakiriye ubusabe bw'abantu bashya impushya bagera barenga gato 99,000 barimo 75,000 banyuraga kuri internet cyangwa se ku rubuga rwa www.manaca.onava.ra n'24,000 nanone byanyuze kuri bikoresha telefoni akanyenyeri 127 urwego abo bantu 151,000 n'abirindwi bahawe impushya barazihabwa abandi bagera mu 441 birenga barazihakanirwa ariko turagira ngo twibande kuri aba bantu noneho bahawe impushya bigaragara ko barimo kuzikoresha nabi ubundi abari muri gahunda ya guma mu rugo iyo usabye uruhushya rwo gusohoka ntabwo urusabira mugenzi wawe mutabana mu rugo kuko niyo mubana mu rugo nawe ararwisabira kugira ngo bigaragare yuko mu by'ukuri abantu basohotse bafite uruhushya nta muntu wavuga ati jyewe ndasohotse nsohokanye n'abandi adafite uruhushya mwaba mufite telefoni ebyiri zitandukanye niyo mwamuri mu modoka imwe ubutumwa murabwohereza mwese yuko mwemerewe kugira ngo mube mwasohoka abari guma mu karere nuko iyo uri bukarenge bigaragara ko mwese muri bukarenge ntavuga ngo jyewe kuko nemerewe ndaza kujyana abandi barenge imbibi z'akarere cyangwa se niba ndi mu rugo ntabwo bivuze yuko jye nemerewe ndi bugende gukura abandi bantu mu ngo noneho tugendane kandi bitemewe kuko buri muntu wese afite uruhare rwo kwigumira iwe mu rugo ntawe ugumiriwe mu rugo cyangwa se ntawe usohoke n'ubwo byo tugiye wenda gutwaye cyangwa ndaguhetse kubera ko giye nemerewe ikindi ni ikigaragara yuko abantu bahabwa impushya yo kugira ngo bazikoreshe icyo zagakoze
cyangwa se aho kugira ngo bajyeho bakagiye bakajya hatandukanye turafata abantu ufite urushya urugero rwo kujya Gakenke ukajya Bugesera turafata abantu ufite urushya rwo kujya Rwamagana akajya Gicumbi turafata abantu noneho mu byukuri barenga no kumabwiriza ku buryo bugaragara abantu basenga abantu barimo gukora bahurira mu ngo bakizisabukuru ibintu bitandukanye bigaragara yuko bikwiye kuba byirindwa turagira ngo rero twibutse abanyarwanda yuko rwose mu gihe ishusho y'iki cyorezo igaragara bagasabwa yuko bagomba kwirinda turagira ngo tubabwire yuko bagomba kugira ngo bubahirize n'amabwiriza uko akabaye nsozo tugiye hongeyeho iminsi itanu turagira ngo tubwire abanyarwanda yuko polisi izafasha izakomeza kubafasha icyambere ibakangurira cyangwa sibabwira n'uburyo bitwara kugira ngo bisubireho kuko ni ngombwa nabwo kugira ngo bamenye ko bitwaye mu gihugu muri rusange kubera ko ikibazo gishobora kubera mu karere kamwe gishobora no kugera mu kandi bityo kigakwira igihugu ibyo rero nk'ibitubabwiye dutekereza yuko bagomba kubikurikirana bakabyumva buri mwaka kumva uruhare rwe mu kubahiriza amabwiriza no kwirinda kino cyorezo icya kabiri tuzakomeza kurushaho kubakangurira ku maradiyo no kuri televiziyo cyangwa se no ku mbuga nkoranyambaga ndetse tubabwira uburyo bakwitwara icya gatatu tuzatanga impushya nibyo bazazisaba tuzisuzume binyuze mu bigo bakorana nabyo cyangwa se bahagarariye cyangwa se n'abafite ibibazo byihariye bakanyura kuri polisi nyine bagasaba impushya tuzabaha impushya ariko tubabwira yuko hari ibintu bagomba kwirinda abariguma mu karere nubahiriza amabwiriza bubahiriza amasaha y'ingendo yemewe bamenye imbibi z'uturere bamenye yuko igiye kurenga karere ukwiye kuba ufite uburenganzira bamenye ko abagiye gutwara bagomba kuba bafite uburenganzira abari muri guma mu rugo nabo bumve yuko gahunda ni guma mu rugo nyine irakomeje mu minsi itanu ikurikiye cyangwa igiye gukurikiraho ariko iyo ugiye gusohoka usaba uruhushya ukaruhabwa iyo ugiye hari abandi mwenda kujyana nabo basaba uruhushya cyangwa se undi muntu wese w'umuturage ushaka gusohoka asaba uruhushya serivisi zemewe nazo zinyure mu nzego zabugenewe polisi zabafasha ariko abazarenga kuri ibyo bagahabwa impushya bakazikoresha ibyo badakwiye kuzaba zikoresha polisi zazihagarika ako kanya byihuse tukibimenya uruhushya duhita turuhagarika kandi kongera gusaba bikazakugora twumva rero nta mpamvu yo kuruhanya mu by'ukuri kandi ibi byose bikorwa kugira ngo abaturage birinde kino cyorezo kubera yuko byagaragaye ko ari ikibazo Murakoze turabashimiye cyane. Murakoze cyane. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera waduhaga ishusho y'iminsi icumi yaguma mu rugo ariko anatanga ingamba zindi ziriho zigamije kuturinda COVID-19 birumvikana muri iminsi itanu ikurikiyeho nanone yaguma mu rugo.